money is here, aren't it? Jesus,
Isengesho hanyuma tuze gusigira umwanya abana na papa abandi twese tuze kuba turi hanze nyuma y'iri sengesho hanyuma twerekeze ku kiliziya reka tuyobore mu isengesho rero twegeje twese Kristo yazakuzwe mbere yuko ntangira isengesho nagira ngo buri wese abanza atekereze iby'uyu munsi atekereze kuwo tugiye guherekeza tekereze na ubwiwe arebe w'imbere tureke kureba inyuma turebe imbere yacu uko ameze uyu nguyu yashoje urugendo rwe ariko twebwe turacyariho nitubanze rero twisuzume turebe tumenye amerekero yacu Ese tuzagenda nk'uko uyu muvandimwe agiye we yariteguye bihagije ndabizi ndanabihamya ndi umuhamya wo kubihamya natwe rero nyagasani yeza aratubwira ngo duhore twiteguye kuko tutazi umunsi n'ijoro icyo dusabwa rero ni ukudatungurwa tuzajya twumva ko igihe cyose turi abagenzi yise si yacu ndakomeza rero umuryango cyane cyane mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Kongeye kugushima dawe Imana yacu turagushimira ko kubana natwe turagushimira kuko wita ku byacu utitaye ku bubi bwacu ahubwo ukatwakira uko turi Data mwiza duteraniye ahangaha n'impamvu yawe kuko ni wowe wenyine gusaba bishatse kandi ntabwo byagutunguye kwego byadutunguye ariko wowe ntabwo ugitungurwa mu buzima uhora uhagaze kandi uhagaze wemye utegereje kuko uwo washyize ku isi ugomba kumwimura byanze bikunze ukamujyana aho yamuteguriye
turagusabye rero nyagasani kugira ngo utwambike inkomezi ikomeze turuka iwawe uturinde guhugabana uturinde kwirira no kwiganyira ahubwo dukomeze imitima ya benshi irashangara irahangayitse iranababaye nta wundi rero kutwomora uretse wowe nta n'undi watugirira impuhwe uretse wowe niyo mpamvu rero nkomeje kukwereka cyane cyane umuryango kugira ngo bari wa mbere ubanza gukomeza kuko ni wowe wababaye birenze uko twebwe tubabaye nubwo natwe tubabaye ariko ubanze wite ku muryango mbere ya byose reba abana asize ubagirire neza kandi uri se w'imfubyi ukabona nyina w'imfubyi ni wowe umenya umupfakazi ni wowe umugirira neza abo turabagushinze kugira ngo mu cyimbo cya Epifani uhabe nk'imana kandi uhabe koko nk'imana ireba byose yita kuri byose data mwiza rero nta gutotesheje amagambo uzi neza kuko icyo dusaba ni ukugira ngo ukomeze wireke umuvandimwe wacu ukomeze umutuza heza hahandi atazongera kurira no kwiganyira hahandi atazongera guhura n'umubabaro ukundi ahubwo hahandi azifatanya n'abamarayika n'abatagatifu kugusingiza iteka ryose uruwe rurakiranutse ntabwo ujya ukiranirwa ariko twebwe turi abanyantege nkeya turi n'abanyabyaha natwe twezeshe amaraso y'umwana wa Yesu Kristo kugira ngo uyu munsi tubere icyitegererezo cyo kwisubiramo natwe twirebe ubwacu urakoze rero kumvishe gusenga kwacu byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umukiza mwiza ndakuramutsa Maria wayibuje abagore bose umugisha na Yesu umwana ubyara asingizwa Maria mutagatifu umuzeyi w'Imana uragize usabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira ndakuramutsa Maria wayibuje abagore bose umugisha na Yesu umwana ubyara asingizwa Maria mutagatifu umuzeyi w'Imana uragize usabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira ndakuramutsa Maria wayibuje abagore bose umugisha na Yesu umwana ubyara asingizwa Maria mutagatifu umuzeyi w'Imana uragize usabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira mwamikazi wa kibeho Epifani mutagatifu bazina bacu batagatifu nuba Imana data nuko bisanzwe iteka nibonye ubu iteka ryose izina ry'Imana data akoze cyane reka dusabe rero abana mu mwegere na papa abandi twaba turiho hanze mwegere hano kuzi kuzi Thank you.
kwemerera kubera ngo teyaje byatangiye kuba nyinshi mu mayira byo kumubwira ariko nimukomere nimukomere byaruhukiye neza basigiye umurage mwiza nimukomere nimukomere Imana ibahe umugisha nimukomere papa nimukomere ya mubyeyi wacu aruhukiye neza murakoze nimukomere reka twemerere abari kudufasha imana ibahe umugisha nimukomere twafata indabo Thank you.
Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe. Twicare tubanze twumve incamake y'ubuzima bw'umubyeyi duherekeje. Kristo Yesu akuzwe. Uyu mubyeyi, iyi nshuti, uyu muvandimwe tuje guherekeza ni Epifaniya Mukambanda. Akaba mwene Simoni Ngombwa na nyirabatware Theodora. Akaba yarashakanye na Gustave Twagiramungu. Atuvuyemo rero yarafite imyaka 56. Mu bintu byamuranze mu buzima bwe nuko yize amashuri abanza I Mushaka, akiga amashuri yisumbuye kuri Mont Kigali ndetse akiga na kaminuza I Bukavu muri Congo. Abantu tumaranye iminsi rero tuvuga ibigwi bye bagarutse ku mibereho myiza n'ukuntu yagiye yitwara mu buzima. Mu bintu byinshi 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 bavuze, nagira ngo mbasangize ibintu bitatu. Nuko yari umubyeyi, yari wa mubyeyi wujuje inshingano ze akiri muto, arera abavandimwe be, abana be abaha uburere bwiza, ndetse n'abantu bose bagize amahirwe yo kugira ngo bahure nawe, babane nawe, nta muntu n'umwe yigeze asubiza inyuma. Mu muryango wacu rero yashatsemo, kimwe n'ahantu hose yagiye anyura, ni wa wundi waranzwe n'urukundo nk'uko benshi mu batanze ubuhamya bagiye babigarukaho. Ntabwo yakunze umuryango we gusa cyangwa se aho yashatse, ariko ahantu hose yagiye anyura ni wa muntu utitekerezaga wenyine, wari ufite rwa rukundo asagurira n'abandi, wa wundi wumva ibibazo kandi akabigira ibye akabitangira igisubizo. Yari umubyeyi ugira impuhwe, utagira umuntu n'umwe asubiza inyuma, uzi kwishisha bugufi, utagira umuntu n'umwe yakwifuza ko asubira inyuma, wa muntu wifuza kuko abantu bose bajya imbere, ufite intege nke akamufasha. Ikindi
bakunze kugarukaho yakundaga Imana. Urwo rukundo rw'abantu twavuze yagiraga turahamya kuko yabitewe n'uko yari umuntu ukunda Imana. Uzi gusenga, uzi gutoza aho bari kumwe bose no gusenga, kwiyambaza Imana cyane cyane Yesu. Yari afite imbuto nyinshi. Imbuto atigeze yiharira, yasangiye n'abandi, akanaze kwirakwiza. Nguwo rero uwo tugiye guherekeza mu aho tugiye kumushingura Epifania Mukambanda, aruhukire mu mahoro. Imana imwakire. Nimuhaguruke bavandimwe, nimucyo twange ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose kuko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, kuko naracumuye rwose. Icyo gituma n'inginga Mariya Mutagatifu umubikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe kumusabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose, nitubabarira idukize ibyaha byacu maze zatugeze mu bugingo bw'iteka. Thank you.
dusabe nyagasani mana yacu turakwinginze yirimwe wumva amasengesho yacu maze ubwo twemera ku mwana wawe yazutse mu bapfuye uduye no gukomeza kwizera ku muyoboke wawe mukambanda Epifani azazukira ubugingo bw'iteka ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana mu gategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka Isomo ryo mu baro ya Mutagatifu Pawulo yandikiye Abanyaroma. Ninde wagira icyo ashinja intore z'Imana ko Imana iza kuba intungane? Ninde uzazicira urubanza ko Kristo Yesu yapfuye ndetse ko yazutse we uri iburyo bw'Imana akaba n'udutakambira? Ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ibyago se, agahinda se, ibitotezo se, inzara se, ubukene se, imitego se, cyangwa se inkota? Nk'uko byanditswe ku mpamvu yawe baratwica umusubizo, batugize intama z'imbarwa. Nyamara muri byo byose tugatsinda kakava tubikesha wadukunze. Iryo ni ijambo ry'Imana. Gasani Yesu nabane na hamwe nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu vanjiri ntagatifu ko yanditswe na Yohani. Nari kuzanya gasani
uwo data mpa wese angeraho kandi uzansanga sinzamujugunya hanze namanutse mu ijuru ntazanwe no gukora ibyo nshaka ahubwo nje gukora ibyo uwantumye ashaka icyo uwantumye ashaka ni ukutagira n'umwe nzimiza mu wo yampaye ahubwo nkazamuzura ku munsi w'imperuka iyo ni evangeli ntagatifu Kristo bavandimwe Kristo Yesu akuzwe akenshi ibihe nk'ibi ngibi abantu babura amagambo yo kuvuga ndetse twese tukisanga muri silence abusori tuzirikana ariko iyo tuje mu ngoro y'Imana tuba tuje tuzirikana ko uwo duherekeje hari ubundi buzima agiyemo nk'uko tubyemera hakurya y'imva hari ubugingo umuntu waje kuri iyi si yayijeho Imana imutumye kandi iyo ubutumwa bwe burangiye irongera ikamuhamagara akayisanga iyo umuntu aje kuri Yesu nta muntu ujyuza bitunguranye abantu bitegura amezi 9 kumwakera yavuka akava mu nda y'umubyeyi we aho yarari mu mahoro anezerewe yashika hanze akarira ariko abamwakira bakavuza impundu nubundi rero Imana imuhamagaye iba yaramwiteguye kandi kamuteguriza mu ijuru yashikayo abari bamutegereje bakamwakiranya n'ubwuzu n'ibyishimo bavuza impundu z'ibyishimo ariko abasigaye bakarira uyu mubyeyi wacu rero duherekeje nubwo tubabaye ariko nkabemera Imana twongere tunizere ko akagahinda dufite mwijuru ho barakavunja mwibyishimo n'umunezero byo kwakira intore itabarutse gitware inyigisho rero nateguye irimo ibyiciro bibiri cya mbere cyo kubibutsa ko uyu mubyeyi duherekeje ari mu rugendo rugana mu ijuru n'amasengesho yacu ari cyagamije kumuherekeza kugera mu bwami bw'Imana igice cya kabiri ndagaruka ku buhamya bugufi dukwiye gusigarana humurage haba Kristo mu buzima bwe bwa muranze Imana niyigena niyigaba iyo iduhamagaye ntabwo twitaba gusa ahubwo turitabira icyo tugomba kubanza kumenya ko uyu mubyeyi duherekeje nubwo yari uwacu ariko iyo nyiri umuringaje tega amaboko ubu ngubu ntabwo yitabye Imana gusa ahubwo yitabiriye ubutumire bwa Nyagasani mu bwami bwe abantu benshi baba barigeze kuba mu nzu y'ikode
bazi ukuntu y'ukwezi kurangiye utare wabona amafaranga yo kwishyura uhangayika. Iyo umuntu yimutse muri kode yinjiye mu nzu ye, ibyishimo agera byo kutazongera kugira umuntu umuhagarara hejuru ni nabyo umuntu uvuye muri ubu buzima bw'ububabare n'ibibazo agira yasohotse muri uyu mubiri, kuko nta kindi kindi abazongera guhura nacyo kimubuza amahoro. Uyu mubyeyi wacu rero duherekeje, tumuherekeze tuzi neza ko yari umubyeyi ufite ukwemera n'ukwizera, yari umubyeyi wateguye urugendo rwe kandi akaba yararusohoje gitware, ari nayo mpamvu twemera tudashidikanya ko ari mu bwami bw'Imana. Noneho nk'abakristo tukazirikana ijambo rya Pawulo yandikira Abanyaroma agira ati, niki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana? No mu byago no mu gahinda burya Imana ibirimo. Ibyago bikomeye umuntu ashobora kugera kuri iyi si ni ukuyivaho nk'ikigwari, ariko burya iyo umuntu abashije gusoza ubuzima bwe ari mu Mana ari umukristo, ni ibyishimo kubasigaye. Nigeze ngira ibyago byo gusoma misa y'umuntu witabye Imana, abantu bose bare baraho babura icyiza bamuvugaho. Haboneka umuntu umwe wabashije guhaguruka aza mu ruhame aravuga ati, uyu muntu duherekeje nta utamuzi, gusa abaraha mwese mwihangane, Imana imuhe iruhuko ridashira. Arekera aho aragenda aricara. Nyuma yaho barambwira baterega padiri, nuko utabashije gukurikira neza yuza gukurikira ni imisa ntiwari kuza kuyisoma, uyu muntu yari kabutindi. Abari ibyago bikomeye rero guherekeza umuntu udafite icyerekezo, wibaza se nyuma y'ubu buzima azerekera. Ariko burya tujye tunibuka gushimira Imana igihe uwacu atuvuyemo tubona direction, tubona icyerekezo cyaho agiye. Mumfashe rero mu gahinda mufite, munibuke gushimira Imana ko uyu mubyeyi icyerekezo afite tudashidikanya ko yagiye mu ijuru. Kristo Yesu akuzwe. Icyo cyari cyo gice cya mbere nifuzaga, kandi tunazirikana ko Yesu ubwe yivugiye ngo uwo Data ampa wese angeraho kandi mugeza mu bwami bw'Imana. Igice cya kabiri rero ni kubabwira ubuzima bwe. Abizi hano benshi ni umuryango mwarabanye, ariko njye ku buryo bw'umwihariko uyu mubyeyi duherekeje twarakoranye tumaranye imyaka yinga ari hafi gato kuzura ine dukorana, ku buryo tutakoranye gusa ahubwo twaranabanye mu buzima nk'umuntu w'umubyeyi, cyane cyane ko no mu kazi nagiyemo muri Saint Paul muko yanyakiriye ambwira ati ngwino nkumenyereze Bugarama kana kiwacu kandi umwana wanjye. Nkuko rero mwabivuze kandi mwakomeje kubigarukaho, hari ibintu nshaka kugarukaho nk'umurage adusigiye wa Gikristo n'imigenzo myiza. Uyu mubyeyi duherekeje yari umubyeyi w'abantu bose, kandi ijambo rya mugarukagaho cyane ku bantu bamusanga yababazaga ngo urashaka ko ngukorera iki mwana wanjye. Biragoye ko mu bantu bari bato kuri we haba hari umuntu uri hano atabwiye iryo jambo, urashaka ko ngukorera iki mwana wanjye. Ari umubyeyi w'abantu bose, hanyuma akaba n'umubyeyi ugira impuhwe ndetse zidasanzwe ku bantu bamuzi. Bamuzi ategura amafunguro, akajya gusura abarwayi, akajya gusura abantu bafunze,
kandi akagenda bose abasekera yari umuntu usekera abantu bose haramutse hari umuntu uranga uvuga ko nyakwigendera atamusekeye ubwo naba ndumubeshye ariko yasekeraga abantu bose haba mu gihe cy'ibyishimo haba no mu gihe cy'imibabaro yari umubyeyi uzi gutanga ibyishimo mu kigo cya Saint Paul Muko yagaragaje impuhwe zikomeye mu banyeshuri kuko hari benshi yajya gafasha kwiga hari igihe yatangaga ibye bigashira noneho byaba byabaye ngombwa ko tubwira abanyeshuri batarishura ati mujye kureba ababyeyi baze bavuga igihe bazishurira twagiye dutungurwa muri iyi minsi twakoze isengesho ryo gushimira Imana tubona abanyeshuri baza gushimira Imana ntitwari tuzi ko bari kumusezera nawe ahicaye bamushimira ko hari umunsi yagiye abahereza jeto zo kwiga bakajya biga nk'aho bishe kandi nta n'umwe wishe akabahisha akaba wahondo babwira ati nyura hariya nuhure na prefe nyura hariya nuhure na diregiteri aka kajeto karagufasha muri iyi minsi icyo gihe baramushimiye turahaguruka ndahaguruka mu kiliziya navuga nti abaraha mumfashe dushimire uyu mubyeyi kumuhagera umuntu ushinzwe kwishuza akaba nanyura inyuma akaba nka Bikira Mariya akanyuza abantu mu idirishya akaba yabafasha kugira ngo abana b'abakene ntagire n'umwe ubura amahirwe yo kwiga uwo ni umurage ukomeye asize w'impuhwe zidasanzwe yakundaga abantu b'abakene cyane mu buryo natwe mu rugero byadushobokera twamwigana ikindi kintu cy'umugenzo mwiza yasengaga cyane maze iryo sengesho rikamubyarira ukwihangana gukomeye n'umubyeyi navuga ngo umuntu wese ushaka kuzanyura mu ishuri ryo kwihangana agashaka kwiga uburyo bihangana yakagombye kujya mwiyambaza akamubwira ati pefane ya mukamba ndahuri mu ijuru unsengere nanjye nkomere yari indwanyi ntabwo yajya agacika intege ndetse hari n'igihe abantu bashoboraga kumumobiliza bamubwira bati uzihangana kugeza ryari no mu kazi twakoraga hari igihe yahuraga n'ibintu bimubabaza akaba hagera nabwira ati uzihangana kugeza ryari ariko akaba wa wundi uhora avuga ati nimukomere ahubwo nimucike intege ni urugero rwo kwihangana gukomeye ni urugero rwo gushikama ni urugero rw'umujyanama mwiza kandi navuga ngo wagahebuzo ndasoza mvuga ko no mu nshingano yakoraga yazigaragayemo nk'umuntu w'inyangamugayo ubundi kenshi bajya bavuga ko nta muntu ushobora kuba inyangamugayo mu mafaranga ariko njyewe mu myaka itatu twakoranye yabaye inyangamugayo ku rugero rudasanzwe ndetse ajya kuza kwivuza numva mbere y'uko ajya kwa muganga bwa mbere igihundwe akaza i Kigali naganiriye nawe amasaha atatu ari nabwo bwa mbere byari bibaye mu mateka yanjye nawe ampa amakuru yose ku buryo arwara akazanzamuka yaravuze atubundi umurage ukomeye njyewe narawuguhaye nakubwiye byose muri uwo murage rero icyo nshaka kugarukaho mu bari ahangaha nuko uyu mubyeyi duherekeje njyewe yambwiye ko urugendo rwe yari yararuteguye ntabwo atunguwe no kugenda yaragenze aragenda ararwara arihangana arananirwa yarageze ku rugero rero rwo kubwira nyagasani
Rino ntorero nyagasane sezerera umugaragu wawe atahe mu mahoro. Kandi yatashye mu mahoro atanduranyije ntawe abwiye nabi nta nuwo atejemo ikibazo. Abansoza rero mbabwira ngo mukomere. Uwo duherekeje yari intore yari intwari kandi yari umuntu w'Imana. Imana imwakire mu bayo. Nyagasani Yesu nabane namwe. Thank you.
bavandimwe nimusabe kugira ngo igitambo cyangere nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose. Dusabe nyagasani Imana yacu nogerwa n'amaturo tuguhereje maze umuyoboke wawe Mukambanda Epifania umwakire mu ikuzo ry'ijuru abana iteka n'umwana wawe dufitanye ubumwe ubigirishije iki gitambo gitagatifu kubwa Kristo nyine umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Imitima yanyu ni ugukira iby'ijuru. Dushimire nyagasani Imana yacu. Ni koko birakwiye kandi biratunganye. Ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka nose. Nyagasani dawe nyir'ubutagatifu Mana ishobora byose ugahora w'iteka ku bwa Kristo umwami wacu. Ubwe yemeye gupfa rumwe kugira ngo twese duhono ku rupfu kandi yemeye gutanga ubuzima bwe kugira ngo twese duhore turabawe. Nicyo gitumye twifatanya n'urugaga rw'abamarayika ngo tugusingize twishimye tuvuga ubudahwema tuti. Nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose. None rero mubyeyi wacu turagusaba usakaze roho wawe kuri aya maturo maze yatagatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu. Igihe yari agiye kugabizwa ububabare n'urupfu k'ubushake bwe yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko awuhereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese
ikingiki koko umubiri wanje ugiye kubatangirwa. Nkuko yaramaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nkuko ayihereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze umwe mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora urwibutso rwanjye. Mucunguzi wacu singizwe. None rero nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera tukaguhereza amaturo kandi turakwinginga twiyoroheje twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya Kristo Roho Mutagatifu aduhuze twunge ubumwe. Nyagasani wibuke kiriziya yawe yogiye ku isi hose maze uyogorishya mbere mu rukundo hamwe na Papa wacu Francisco n'umushumba wacu Antoine Cardinal Kambanda n'abatorewe umurimo wa leta ari bose. Nyagasani wibuke umuyoboke wawe Epifania Mukambanda wahamagaye muvana kuri yisi maze ubwo yunze umwe n'umwana wawe mu rupfu rumeze nk'urwe muye no kumwishushanya mu izuka rye. Wibuke kandi abatutsi bishwe muri Jenoside yabakorewe mu gihumbi 1994 abavandimwe bacu inshuti zacu abaturanyi abagira neza bacu hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufite impuhwe maze ubakirire mu rumuri ruguturukaho. Turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana na Yosefu Mutagatifu n'intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana. Nuko hamwe nabo tuzagusingize tukurata ku bwa Yesu Kristo umwana wawe. Dawe mani ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka.
nkuko twabibwirijwe n'umukiza kanabidutegeka kandi ubwo akabitwigisha dutinyutse kuvugira hamwe tuti da uri mwijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka kijye gikorwa munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro riduhe none ntuzaduhore ibyaha byacu nkuko natwe tutabihora ntuzaduhare ngo dutsindwe na mose ari kudukiza icyaha nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turimo bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere zidukize icya cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire nukuza ku mukiza wacu Yesu Kristo nyagasani Yesu Kristo wowe wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe uyiha amahoro kandi uyibumbire mu bumwe wowe ubaho gategeka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasani nimwifurizanye amahoro
hirwa batumiwe gusangira ku meza nyagasani. Dore ntama w'Imana, dore Kristo ukiza ibyaha by'abantu.
Dusabe nyagasani mana yacu turakwinginze umuyoboke wawe mukambanda Epifani kwinjira mu ngoro yawe iganje mu rumuri n'amahoro
abikesha igitambo cya Pasika tumaze kumuturira kubwa Kristo umwami wacu. Twicare batugezeho gahunda uko zigiye gukurikirana. Kristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Reka ntangire nshimira abaseserodoti badufashije gutamba iki gitambo cya misa no guherekeza umubyeyi wacu ndetse n'umuvandimwe neza bya Gikristo, namwe Imana ibahe umugisha. Dufite byinshi byo kumuvuga, buri wese wamuhaye indangururamajwi nk'uko Padre Emmanuel yabivuze. Yari inshuti umuvandimwe wa twese, buri wese yabona icyo amuvugaho, ariko kubera umwanya dufite utari muremure muraza kunyemerera duhe abantu batatu gusa. Ndaza gusaba abana asize mu gihe nkiri kubivuga muzire rimwe, muzane mwese abana, umwe muri mwe turamuha umwanya mu by'ukuri atuvugire. Nimunyemerere mwese abana muzire rimwe, hanyuma turaza no gusaba abavandimwe be muhite munsangaha, natwe turahitamo umwe mu ncamake, hanyuma tuze gusaba papa wacu Gustave aze kudusoreza. Muranyegera hano. Twari dufite abandi bifuzaga kugira icyo bamuvugaho, abo bakorana, abamurwaje, muratwemerera nitugera aho turi bukarabira umwanya ukadukundira, umwanya turawubagenera. Abana ni mukomere. Kristo Yesu akuzwe. Turashima Imana cyane yo yamuduhaye ngo atubyare, kandi turayishima ko ari nayo imwisubije kandi akagenda atandavuye. Icya kabiri, ndashima Imana ko yamuhaye abamwitaho mu minsi ya nyuma, nanayisaba ndi kuri alitari yayo ngo umuntu wese wamwitayeho wamusabiye ahari hose icyo azajya yifuza ataranakibwira Imana izajya ikimuha. Mwakoze kudutabara mama, turacyagukunda cyane. Ntabwo ugiye muri kuri twe, uri kumwe natwe. Imana iguhiruko ridashira. Kristo Yesu akuzwe. Ndashima Imana kuko mu bibino no mu byiza tugomba gushima Imana. Ndashima Imana ko yahisemo ko Mukambanda Epifanari uba umubyeyi wacu. Narabikunze igihe kinini kandi nzahora mbikunda. Ikindi navuga, ndasabira imbabazi mu cyimbo cya mama aho yaba yarasitaye ku muntu ari we wese. Ndabibasabye uwo ari we wese hano cyangwa se hirya no hino, mumubabarire. Ikindi ndashima Imana ko yabonye igihe cyo guhazwa, kuko mama yakunda gukaristiya kurenza uko mubitekereza. Yumvaga kujya mu kiliziya ntahazwe ari ikibazo. Mukanya ndi gusenga amaze guhazwa, nasenze ndavuga ngo Mana, mama yaguhabwaga mu gisa n'umugati, ariko uyu munsi murataramanye, ari kukubona mu mubiri wawe Nyagasani Yesu, kandi ukomeze umwiyereke. Ndabashimira mwese ko mwatubaye hafi, mukomeje no kutuba hafi, kandi Imana ibahe umugisha. Murakoze. Kristo Yesu akuzwe.
Nitwa Patrick Muhire aba ndumufasha wa fiete ndumukwe muri uru rugo bo mabukwe ari nawe ni mama reka mbyite gutyo mfite byinshi namwigiyeho mfite byinshi namwigiyeho ariko cyane cyane urukundo afite byinshi rwose ntabona aho mpera muvuga gusa umurage dusigiye aho turi twese tuzaharanire gusiga izina ryiza ahuri wese ahuri wowe njyewe twese tuzasiga isari nziza bose batuvuga neza murakoze nimukomere reka nsaba abavandimwe mu gihe muri kuza tubashimire rwose nk'imbaga yadutabaye mungana mutya kubabona bitwongerera imbaraga bikadutera ishema ndetse no gukomera n'abana nimukomere urakoze cyane Kristo Yesu akuzwe uko mutubona hano turabavandimwe ba Mukambane Epiphanie ariko by'umwihariko abenshi muri twe ni nka mama wacu niyo mpamvu tumwita mama mudogo kubera ko yagiye mu nshingano z'ababyeyi bacu batashye hakiri kare uyu munsi wa none rero dushimishijwe no guherekeza umuvandimwe wacu dufite umutima ukomeye kuko twagize igihe kirekire cyo kubana nawe abenshi yatubereye biblioteke cyangwa se igitabo cy'amateka ntekereza ko akenshi twabanye naribeshyaga maze kubona ukuntu abantu bakundaga mama Fiette ari benshi sanze harimwe muri chapitre z'icyo gitabo ntegeze nsoma bitumye ngiye gucukumbura neza nkamenyaho imbaraga z'urukundo zamuranze zaturukaga mama Fiette rero reka tumusezera twibuka urugendo rwiwe rwatangiye atashaka yari afite itike uriya mu kuremba kwiwe aturuka icyangugu yari afite uburwayi bwa sima ariko ntekereza ko hari itike yari yamaze gukatisha ahubwo gushyika ku igare ryiwe byari ngombwa ko arisanga muri sashika yageze rero kuri Senja ku mugoroba yaraje kutureba twari twaruhutse twabyaye yirirwa aganiriza abari badusuye bigeze ku gicamunsi byari ngombwa ko ataha ariko krize yari yatangiye kugenda izamuka ubuzima bwiwe butameze neza tumusaba yuko twamugeza kwa muganga tumushyikirije muganga kuri Senja amufasha uburyo bwa nebilisation kugira abashe guhumeka neza kuko yari afite rendez-vous na docteur kuri Legacy seance ya mbere yarangiye rero mama Fiette ameze neza ariko iya kabiri biranga biba ngombwa yuko dufata inzira tukamwerekeza muri Hôpital de Référence CHIK mu gihe gito cyane twari mu nzira twari kumwe na grand frère Anacreti nshimira cyane by'umwihariko twamugejeje muri urgence asa n'urembye ariko ijambo rya nyuma yavugaga yaravuga ngo abana banjye bari hehe icyo nshimira Imana rero abana nabashije kubahamagara bavuganye na mama wabo bwa nyuma ketse ko ngiye amahirwe ya nyuma nagize ubwo byari kuvuga bitsa n'ibihagaze yamfashe mu kuboko arangundira cyane nubwo ntabashije kumenya icyo yashaka kumbwira ariko namwe mu mabanga twari dufitanye na mama Fiette twari dufitanye rero ama projet menshi mama Fiette ugiye hakiri kare ugiye hari ama projet menshi tutarangije ariko nk'abavandimwe bawe cyangwa se abana bawe tuzutse igifi wari waratangiye tugeze kwa muganga rero byabaye ngombwa yuko abaganga bamwitaho atangira kugira ibihe bibi
ndetse agwa muri koma kubwo urwayi bwa rutangiye kusa nk'ubwiya grava ariko abaganga bakora uko bashoboye kugira ngo bamugarure mu buzima ntibyakunda biba ngombwa ko twimuka mu cyumba twarimo cya urgence badushyira mu kindi cyumba HDU kugira ngo nabwo bamwiteho tumara mugiye nacyo kiminsi nkingahe nabwo ntibyagiye cyo bitanga biba ngombwa ko batwimura mu cyumba cy'indembe nyirizina soins intensifs aha rero niho uburwayi bwa mama bwatangiye kugaragara yaje arwaye uburwayi bwa sima ariko amaze nk'icyumweru kimwe cyangwa bibiri niho hatangiye kugaragaramo kwimpyiko zidakora umwijima watangiye kugira ikibazo guhumeka ari ikibazo ariko turashimira Imana yuko yakomeje kumutsindagiza ikamuha abaganga bamwita niko abaganga bakoranaga abo muri King Faisal aba Kanombe aba Sashika cyane cyane bareba ko basova ubuzima bwiwe ariko nkuko natangiye mbivuga mama Fiette buriya yarapfumbase agatike kiwe ku rugendo kuko yari yaragateguye rero nda ntizimye mu magambo igihe cya mama Fiette cyo gutaha yagize kuremba kurenzeho kuko twagize ama séance menshi muri dialyse kugira ngo turebe yuko twamufasha guhumeka twamufasha gusohora ibitarasohokaga icyo twasabwa gukora nk'imiryango icyo twasaba gukora nk'abaganga cyarakozwe kugira ngo umubyeyi wacu adahungabana ariko rero kuko umugambi w'Imana ni munini ntago twari tuzi icy'Imana iteganya kuri we niyo mpamvu kubera ko yamukunze kuturusha yahisemo kumujyana mama Fiette rero yagiye agira inshuro nyinshi atwiyereka ndabyibuka cyane kuwa gatandatu yabaye nkuje kudusezera agaruka ari muzima avuye muri koma inshuro ya mbere yavuye muri koma ni inshuro yari yagize isabukuru y'imyaka yiwe ku itariki 9 z'ukwa gatanu byamusanze mu bitaro uwo munsi tubona igitangaza afungura amaso aratureba ndetse wanamubaza ukabona aremera gutya nubwo atabashaka kuvuga kubera amatibe yari amuriho hanyuma akomeza kugira ubuzima buzamo gahoro kugeza ubwo none yari atangiye kumenya umuntu neza ku munsi wa gatandatu yaradutungura asa nk'ushaka guhaguruka tumuzamura ku gitanda nibwo yamenye neza ko aryamye mu bitaro by'indembe yabareba kandi bakambaza ngo abarwaye iyo mvugo y'uko yavugaga rero ntago yasohoraga ijwi ahubwo wasomaga umunwa umuntu wari uzi kumusoma kumenya ibyo avuga cyane n'iminyone nanjye narageragezaga ariko iyo abaganga yababwiraga ikintu ntibacyumve by'abaganga ngombwa ko batwitabaza nubwo bitari byoroshye kwinjira mu nzu y'indembe ariko twarabafashaga tukababwira icyo ashaka kuvuga rero kuri uwo munsi wa gatandatu mama Fiette yagaragaye nk'umuntu uje gusezera abantu bose birabatangaza twandikira mu message abantu bahita bahurura baje kureba ko mama Fiette yabaye muzima icyo gihe rero ntekereza ko mama Fiette yaraje kudusezera yaraje kudufixinga neza twagize igihe cyo kubana nawe ndashimira timu y'abarwaza ndashimira timu y'abarwaza bakoze amanywa abakoze ijoro ntago twasinziraga twahoraga ku gatebe dusimburana ababyara bacu bakahirirwa bakatwohereza abana bakaza kuturaza nimugoroba abashuti b'abana bakaza kudufasha muri rusange turabashimiye iyi commitment mwagaragaje ku mubyeyi wacu ni y'agaciro niyo mpamvu duhagaze hano tubashimira rero ku itariki 23 niho mama Fiette yaramutse atameze neza tukwinjiyemo mu gitondo tugiye kumureba yarasanzwe tumuganiriza tukamubwira mama Fiette komera turi hano turagukikije n'imiryango abaganga barakwitaho twayemubwira tukabona asa naho adashaka no kubyumva ariko muri we ubuzima bwasaga n'uburi kumucika tugeze nk'umugihe cya saa 8 abantu bagombaga gusura abaganga batubwiye ko nta muntu uri bwinjiye muri sare yiwe kubera ko mama Fiette yari atangiye kujya mu bihe bibi n'abandi barwaza bose ntawe abashije kwinjira twahise tumenya ko igihe cya mama Fiette kigeze tumubera amaso ku miryango turavuga rero ubu ni ugutegereza icyo Uwiteka Imana ari bugene igeze saa 8:30 umukobwa w'iwe Vicky yari afite akazi agomba gusubira icyangugu ya ngombwa akaza kumusezera nawe yaje yibwira yuko mama ari umuvugisha byibura akagenda yumva ko yavuganye nawe ariko siko byagenze yamugezeho n'ubundi asa n'umwitegereza nta kintu babashije kuvugana bigeze nimugoroba nka mu masaha 12:30 twitegura saa moya ko twakongera tukamureba abaganga ahubwo cyari igihe cyo kuduhamagara badutegura batubwira ati nimwihangane umubyeyi ntameze neza kandi kiri bube cyose
muze kucyakira. Nuko byagenze rero ijoro rigezemo hagati turavuga baronje baraduhamagara batubwiye umubyeyi wanyu rero bibaye byiza mwadukonfirma mukatwemera yuko tumujyana muri dialyse no rugendo rwagati ya ession na dialyse no rugendo rutari rugufi uratubwiye muri ihangana mudukonfirme yuko dushobora kumujyana dufite impungenge yuko uru rugendo rurimo hagati tutashobora gushika amahoro ariko ubwo mubyemeye nimukomere tuzamuke twaragiye tumugeza muri dialyse barongera baramufasha ariko hagataho yagize arrêt cardiaque inshuro eshatu amaze kugira arrêt cardiaque no twabonye ko uwo munsi ushobora kuba ari umunsi wa nyuma imana yari yateguye igare ryiwe nuko byagenze rero tumugaruye bongera bamushyira ku mamashini amufasha guhumeka ariko tubona ku bipimo ibintu bikomeza kugenda bizamba nka saa munani n'igice twasaga nk'abarambiwe twari duhagaze aho hantu abantu bamurwazaga bari bafite commitment iteye ubwoba ku buryo umurwaza ntiyashobora gusohoka undi ataraza kuri ka gatebe bigera naho batwita amazina bari baranyise conseil w'ibitaro ayo mazina rero yose tuyashimira Imana kubera ko rwari urukundo rwakunze umuvandimwe wacu twumvaga nitumusiga n'umunota n'umwe hari icyaba tukazishinja mu mitima yacu ariko ndashimira abarwaza bamubaye iruhande bamuherekeje kumva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa nyuma atabari bakava mu mubiri ndabashimira rero kandi ndashimira n'imiryango migari ba Dr. Bashaste bagiye batuba hafi cyane bakatubariza ibipimo uko bimeze bakatubariza imiti uko byagenda kose turashimira Imana rero dushimira n'abantu batubaye hafi Imana ikomeze ibaho umugisha kandi mukomere tuzamusanga heza mu ijuru Kristo wavandi mweza kuzwi. Baduhaye umuntu umwe ariko nge ni ijambo rimwe gusa nashaka kuvuga ntabwo ndi bubatindire. Nashaka kuvuga ijambo twegeze tuganira ambwira ngo mu buzima kunda misa yasomwe n'abapadiri benshi. Nshimishijwe rero kuri uyu munsi ko asoje ikivike asomewe misa n'abapadiri bangana gutya niryo jambo nashaka kuvuga ibindi turaza kubivuga turabona umwanya wabyo murakoze murakoze cyane muryango wakoze icyo wagombaga gukora ariko nyine Imana isoza umugambi wayo naruhukire mu mahoro reka rero twakire Papa Gustave hanyuma nasoza padiri bamaze kumuha umugisha uraza kutwemerera twatwifuje ko turi busezerera hangaha uraza kubitwemerera turaza kubikora twihuta hanyuma tuze kubisoza twerekeza rusororo aho ari buruhukire wa muco mwiza dusanganywe nta usiga undi inyuma nabwo turabikora papa komera Ba Kristo bavandimwe Kristo yeza kuzwe Singiye gusubira mu byo bavuze ariko uko muraha mwavuze ko umufasha Imana yampaye imvuze ko imunyaze kumubira ariko ku mutima turacyari kumwe gusa sinabura kuba kubasangiza amateka yanjye na Epifania Mukambanda ariwe nyina w'abana Imana yaduhaye umugisha mu by'ukuri hari igihe we na gye nawe twavugaga impamvu ingo z'iki gihe usanga zidakomera
akaza mwimwiryane ndetse akavamo nibintu byo gusenya. Nta kindi twaganiragaho nuko abo bantu batafataga umwanya wo kumenyana. Twe rero Imana yaduhaye uwo mugisha wo kumenyana. Kumenyana bivuga iki? No gufata igihe mbere yuko ubana n'umugabo cyangwa umugore muzubakana ukamumenya. Kumumenya ni ukumenya icyo yanga, ukamenya n'icyo akunda. Umwanya rero Imana yarawuduhaye. Nzi yuko urukundo rwacu rwatangiye tukiri mu ishuri ryisumbuye kuva muri 84. Ubwo nabaga mu rugo rw'abanita urw'ababyeyi wa Bariteremi na Maria, nibwo Bariteremi ndibuka uwo munsi sinzawibagirwa, ambwira ngo agiye gusura Mbanda yari inshuti ye, ariwe muramu wanjye, nawe wazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Arambwira ngo mperekeza, ndamuherekeza tujya kubasura. Baganira, Epifania asohoka aje kudusuhuza, numva ndamukunze. Igihe baduherekeje, Mbanda na Bariteremi bajya imbere, noneho nge ndamusanga. Ndamubwira ninge uko nkubonye ni ubwa mbere mu buzima bwanjye. Ko nkubonye kandi ibyo nifuzaga ko nzashaka kandi akaba inshuti yanjye, mbona ubyujuje, wabinyemerera? Kandi twese tukiga secondaire, we yarakiri muri primaire muri witiye mu ngewe ndi mu wa kabiri secondaire. Andeba mu maso arambwira ngo ukuntu nakubonye n'ukuntu uganira, Imana ibudufashemo, nta wundi muhungu nzakunda kandi Imana nibishaka tuzabana. Urebe ibyo Imana ikora ko ari igitangaza. Twagiye tubana dutyo ndetse bigeza naho musura cyane n'ababyeyi nkabiyegereza nkabaganiriza, ku buryo data bukwe yaje umuntu maho ngo azaza mbwiri. Naragiye arambwira ngo mwana wanjye naragukunze kandi nababwiye n'abana banjye bazirinde icyakubabaza hagati yawe naho babyita ngo ni iby'abana. Imyaka ibaye gutya mbona mugenda namukundana, hari igihe Imana yazabikora, ku buryo na data bukwe yashaka gutuma umuntu cyangwa yagize umushyitsi nijye yatumagaho namutwara. Mukambanda Epifania yaba yagiye mu rugendo ruva mu Gishoma rujya ahandi cyangwa agiye kwa muganga, akabwira abana ko nta wundi ugomba kumuherekeza uretse Gustave inshuti ye, tukajyana za Kibogora cyangwa inaha i Kigali tukazasubira nayo. Kandi Epifania yagera mu rugo akababwa ngo nta muhungu nabonye nkuri, abandi bakundana bafite irari ry'umubiri ariko we nta jambo na rimwe yari yambwira mu buzima bwe. Kuva icyo gihe muri iyo myaka 84 na gato data buko agiye yararwaye nawe agera mu gihe gikomeye, antumaho bamujyanye Mushaka ngo mumbwirire umwana wanjye aze yicare muri ya ambulance mwegamire. Ndahicara ndamwiyegamiza kugera imibirizi, ambwira ijambo rya nyuma ngo umurage mbasigiye muzakundane kandi ntihazagira ikibatanya, kandi nabibwiye n'abana banjye abasezeye hatyo ntiyavuye imibirizi, nkomeza kubizirikana. Muri make rero Epifania yatwubatse urugo tuziranye,
tekereza kuva muri 84 1984 tugashyingirwa 1993. Murumva iyo myaka igera ku 10 ko twari tuziranye, nzi cyakunda n'icyo yanga na wabizi. Mu buzima bwacu rero byongeye kujyamo kuva twabana, twarabanye, turabyara, Imana iduha umugisha wo kubyara, iduha abana batanu nk'uko mwababonye hano, baherekejwe n'umukwe wacu nk'uko yabibwiye, nawe n'umwana mu rugo, ariko abana nyirizina ni batanu, abakobwa batatu n'abahungu babiri, harimo uyu nguyu duhagaranye n'undi uri hariya. Ikintu bye namubonyeho namwe mwakivuze ni ikintu cy'urukundo ruzira uburyarye. Urukundo ruzira uburyarye ni ikintu kitarimo nyine ubwo buryarya cyangwa se andi marenga mutima yandi. Ikindi namubonyeho ni ukwicisha bugufi, kwihangana no kugira impuhwe nk'uko mwabivuze na Padiri Manuel akabisubiramo. Ikintu nibuka yambwiye, yarambwiye ngo uko abaye hafi ya data ariko cyane cyane mama wambyaye papa maze gupfa, ukuntu nta wundi muntu mama yemeraga umugurira imiti uretse wowe uyuzanye, ubu ntabwo nyinkwise umugabo wanjye, uri data yuko wambereye data muri byose. Kubera ko na nyuma ya Jenoside ni wowe wafashe icyemezo cy'uko abavandimwe banjye baza tukabarira nk'abana bacu, yuza kuba mubi ntabwo biba byarakunze ngo tubafashe kwiga n'ibindi byose. Nuko ndamubwira nti ntabwo wanyire ku rukundo wankunze, kwihangana, kwicisha bugufi, impuhwe zirenze biriya byose babivuze, singiye kubisubiramo ibikorwa yakoze babivuze, kandi ntacyo yakoraga atambwiye. Yuko ikintu namubwiye naramubwiye ngo nawe utarabona akazi ngo ukore, yuko nagize amahirwe kujya nkora mbere yiwe mu bihe bitandukanye, konte yanjye ngiyi kandi niwe ufite droit de signature cyangwa nako yo kurutira, igihe cyose amafaranga ari kuri konte na yawe, wafasha abavandimwe bawe, wabona undi mukene utwafasha, wambwira utambwira, wambwira mbere cyangwa wambwira nyuma, icyo kintu uzagikore yuko ni wewe uba hafi y'abantu kundusha kubera impamvu z'akazi. Kandi ndamushimira ko yabikoze neza cyane, ntiyabikoreye abavandimwe, yabikoreye n'abandi bose nk'uko abandi babivuze. Maze rero ndatinze njyewe naramubwiye, Epifani yatangiye kurwara asima, dufite umwana wa kabiri ari we Umuhire Marie Christelle, bajya bakunda kwita izina rya Minyoni. Tekereza rero kuva icyo gihe ku mwana wa kabiri arwara asima yipompa n'ibiki, ku buryo mu minsi ya nyuma ajya kujya Igihundwe yajyaga yipompa katatu ku munsi, ndetse byamara akandya inzara nkabyuka nkamureba nkamuha ipompe tukapompa yuko yari yarabinyigishije. Arambwira ngo intege zanjye ndabona zimaze kuba nkeya, icyo ngushimira nuko wambwiye ko ntigeze nguhemukira na rimwe cyangwa ngo nguhemukire cyangwa ngo sindite ku muryango wawe, kimwe nuko witaye ku wanjye. Ikindi yansabye, yarambwiye ngo nta wamenye uwapfa mbere ariko uwama kubera ubumuga mbona ufite, ngo mbe sindagiza njyewe basi nzagushyingure yuko nta mupfakazi w'umugabo, yuko abagore turihangana tukikorera byose ariko umupfakazi w'umugabo aragora. Impamvu yabimbwiye ni iyihe? Naramubwiye Epifaniya uko twabanye uko nakubonye,
urukundo ngaragarije uhangaragarije kwihangana no kwicisha bugufi njyewe imbere y'Imana ndakurahiye kandi ngiye kubyandika mbisinyire nzapfa ntashatse undi mugore mu buzima bwanjye arambwira ngo urakoze nanjye icyonzi cy'inyuma yawe nta mugabo nzashaka ndahiri imbere hano kuri altari uko nabimusezeranyije ko mu buzima bwanjye ntazongera kugira urukundo nagirira undi mukobwa cyangwa umugore ngo nongere nshake nashatse umwe nagiye turacyari kumwe kandi ngasaba abasaserdoti n'abihaye Imana yuko mu miryango yacu yombi turimo n'abana banjye muzambe hafi yuko mu buzima bwanjye nta wundi muntu uzongera kubana nanjye ku meza nk'uko tuyavuga ameza mu ngo z'umubyeyi Bikira Mariya ameza ya kane tuyita uburiri haba iwanjye haba aho nzagenda hose nta muntu nzongera kugirira icyizere nk'icyo namugiriye muzambe hafi mumufashije neza Imana izabimfashe ku mbarakuzi komera mubyeyi naruhukire mu mahoro padiri yaratwemereye ko twabanza umwanya wo gusezera tugiye kubikora twihuse ngiye gusaba abasaserdoti mutubimburire mutwemerere mutambuke abari ngi mubanza gusezera hanyuma nabandi gusezera turahera imbere umwanya wo hagati turawukoresha tuza gusa tujye dusubira tunyuze ku mpande Imana ibahe umugisha korali irabituyoboyemo
ndagira ngo mbasabe uko muri kubibona amasaha hageze gusezera ni byiza ariko no gushingura tugasoza batatubwiye ngo dutahe basigare babikora bya bibi cyane abasezera mukore vuba nibindi tubikore kuko harabura iminota mike tukaba turi gushingura mubikorane umutima w'urukundo murakoze korari yakomeza Yeah.
Kristo Yesu akuzwe. Mucyo duhaguruke twongere dusenga Imana turagiza Imana uyu mukambanda Epifani. Twingingane ukwemera Imana yacu kuko ibyaremwe byose ariyo bibereyeho. Tugiye guhamba umubiri wagenewe gupfa umuvandimwe wacu, dusaba Imana izamuzure afite imbaraga imushyire mu mubare w'abatowe, izamugirira impuhwe igihe cy'urubanza kugira ngo namara gukira urupfu akire n'umwenda we wose, maze azasenderezwe ibyishimo bidashira. Dusenge dawe nyir'ubutagatifu, turagushimira kubera abari hano n'abapfuye, kuko washatse ko uyu nyakwigendera aba ari we watumye dukoranira hano uyu munsi. Turibuka ko umwana wawe Yesu Kristo mu rupfu rwe rwo ku musaraba yababaye cyane, kandi ko kubera ubuzima bwe burusha urupfu imbaraga yemeza ko tuzabaho. Icyo gituma hamwe n'abatubanjirije bakaba bafite ubuzima muri wowe, hamwe n'urugaga rw'abatagatifu bose, tugusaba duhuje ubuvandimwe tuvuga tuti: Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hasi, icyo ushaka gikore munsi. Twizera kandi twemera yuko twese tuzazuka. Ni muri uko kwemera twahaye uyu mubiri umugisha mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Icyubahiro kandi duhaye Epifani mukambanda cyagaragajwe n'ububani bwatewe umubiri we, maze amasengesho tuvuga tumusabira nayo yakirwe n'Imana. Epifani mukambanda, abamarayika bakujyane mu ijuru, nugerayo Imana abaho Imana bakwakire bakugeze mu murwa mutagatifu wa Yeruzalemu. Urugaga rw'abamarayika nirukwakire, maze ubone ihirwe ridashira hamwe na Lazaro wahoze ari umukene. Mu kwemera no mu kwizera ntabwo tugitinya imva, kuko tuzi ko Nyagasani Yesu Kristo yayimazemo gatatu akizura mu bapfuye, akarongera abamwemera, akarongera abamwemera kuzazuka.
ni muri uko kwemera rero no mu kwizera tugiye gushyingura umubiri uyu muvandimwe wacu twizera ko azazuka turasaba twara umusaraba n'ishusho ko yagira hano imbere agatwara umusaraba n'ishusho hanyuma abandi nabo bagafata indabo nabaterura isanduku bakaba bari hano hafi byose turabikora twihuse kandi dusenga
Tugerageze kwihuta, reka duhere ku muryango wa Gustave. Papa tera intambwe bamushyikiriza ururabo munsi guhigama, murushyikirize papa. Yego, mube muhagaze aho, ariko muze kutwemerera. Mwe muretse tubanze papa, papa Gustave tera intambwe bagushyikirize ururabo. Mubyeyi aruhukire mu mahoro. Mureke papa banze atambuke n'abana bahite babahurwanyu. Yego, papa komera, komera. Hanyuma n'abana bakurikireho, hanyuma n'umuryango mugari mwese umuryango wose mugari. Yego, murakoze cyane. Tugire ingoga sabe abihayimana, abihayimana turi kumwe n'abapadiri n'ababikira n'abapasiteri. Mwese uri umuhamagaro mwahisemo kwemerera icyubahiro kibagwaho, mutambuke muzire rimwe, bashyikirize ururabo. Hanyuma sebukwe, sebukwe wa abihayimana, sekuruza sogokuru. Hanyuma famiye Muhire, famiye Iyombe, famiye Masasaka, famiye Mbanda. Undi mugabo uhagaze hasi y'indabo zose zifite isesezi. Abihayimana, murakoze cyane. Nari ngize nti famiye Muhire, famiye Iyombe, famiye Masasaka, famiye Mbanda. Undi mugabo uri hafi y'indabo zose. Nagira hafi bashyikiriza indabo famiye Muhire, famiye Iyombe, famiye Masasaka, famiye Mbanda. Murakoze kubikora, twihuta.
muryango wa Muhire, muryango wa Kiyobe, muryango wa Basasaka, babashyikiriza indabo muryango wa Nyasasa mu gutuka, tubigira n'ingoga. Yego, muryango wa Muhire, muryango wa Kiyobe, muryango wa Basasaka, muryango wa Rwanda. Akoze ku nyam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 y
abavandimwe wacu mwifuriza kuzukira mu mahoro ubigaragarisha ishyiraho indabo nyuma y'umuryango wa Bahire Radio wa Masasasasa twasasasoje katamaga mu muryango wa Inimo na Madeda umuryango wa Edward umuryango wa Bariterebi umuryango wa Pasa ubarabakozi bazamushyiriye n'amwigiye y'ibibuse abakozi famiye Edimo na Madeda de hafi umuryango wa Edward umuryango wa Bariterebi umuryango wa Pasa n'abarabakozi bazamushyiriye mugire abashyikiriza ubu abo sasa sasa ni kuzenga yego nakoze cyane komere mubyara rukiyeza tubigira ngo gatwihuta sasa cyaro yangwa yangwa wetwa yangwa bitereri yangwa pasa n'abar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 
Famiye Stefano inshuti z'abana be kwa Marene tsinda ryavuye kuri Saint Paul ubugarama yego groupe Notre Dame abavuye kuri groupe Notre Dame
tsinda ry'abana bavuye kuri groupe Notre Dame na ikore secondaire Bugarama yasimirwa groupe Notre Dame basenganaga groupe Notre Dame basenganaga ikore secondaire Bugarama simirwa nabo babanye muri njyanama y'akarere ka Rusizi namwe mwite mukurikiraho naringize ni groupe Notre Dame basenganaga ikore secondaire Bugarama kuri simirwa abo babanye muri njyanama y'akarere namwe muzire rimwe kandi tubabwire tuti nimukomere abo babanye muri njyanama y'akarere mubashyikiriza ururabo ngabo baje abo babanye muri njyanama mwarakoze cyane hanyuma muryango wa Kazenga muryango wa Mama Muhire muryango wa Ndema Rugamba namwe muzire rimwe famiye Kazenga famiye Mama Muhire famiye Ndema Rugamba ndetse na famiye Rugereka famiye Kazenga famiye Mama Muhire muryango wa Ndema Rugamba no muryango wa Rugereka yego muryango wa Kazenga nimukomere muryango wa Mama Muhire muryango wa Ndema Rugamba no muryango wa Rugereka namwe nimukomere nimukomere murakoze cyane murakoze nimukomere hanyuma itsinda ubumwe n'umusingi muryango wa Kayego muryango wa Dr. Shaste namwe nimuzire rimwe itsinda ubumwe n'umusingi famiye go na famiye Dr. Shaste nimuze ningoga muze ningoga muze ningoga itsinda umwe n'umusingi muryango wa Kayego n'umuryango wa Dr. Shaste ko muri kuntindira se babyeyi muri kuntindira reka tubigire ningoga hanyuma umuryango wa Nikodemu muryango wa Winifridi n'umuryango wa Ruhinda mubaye muri hafi namwe mwaza dore ku muryango wa Kayego muryango wa Dr. Shaste tsinda umwe n'umusingi nabahamagariye rimwe mwegera ababahindabo itsinda umwe n'umusingi muryango wa Kayego muryango wa Dr. Shaste muryango wa Nikodemu we muri hafi muze ningoga mwongere intambwe muryango wa Nikodemu muryango wa Winifred muryango wa Nikodemu muryango wa Winifred muryango wa Ruhinda hanyuma nabana mama Fiete yarabereye Marene namwe muzi kuzira rimwe mwese ngira ni mukomere bashyikiriza ururabo ni mukomere ni mukomere muryango wa Kayego muryango wa Nikodemu muryango wa Wilfred muryango wa Ruhinda nabana amafiyete yarabereye Marene namwe muzi rimwe kampamagare naba ningoka nyuma y'ayo matsinda narimvuze muryango wa Mwemera class MPH bigana na Victoire urungano n'abakoranye na Victoire muri Rick Mall nimuzire rimwe muryango wa Mwemera class MPH bigana na Victoire
urungano n'abakoranye na Victoire muri Rickmore. Muze ningoga famiye mwemera class MPH bigana na Victoire, urungano n'abakoranye na Victoire muri Rickmore. Tubigire ningoga muryango wa mwemera nimukomere class MPH bigana na Victoire, urungano abakoranye na Victoire Rickmo. Famiye mwemera, famiye MPH bigana na Victoire, urungano abakoranye na Victoire Rickmo na famiye ya Celeste yaturutse Burundi. Famiye Celeste yaturutse Burundi, namwe muze ningoga. Famiye mwemera, class MPH bigana na Victoire, urungano abakoranye na Victoire muri Rickmo. Famiye Celeste baturutse Burundi, hanyuma nitsinda umuja family. Tuze ningoga. Yes, nakoze cyane baturutse Burundi. Mani baho umugisha. Naringize ni itsinda umuja family ARG indatwa z'urumuri, famiye Elifaz na famiye y'abanunzi. Umuja family ARG indatwa z'urumuri, famiye Elifaz na famiye y'abanunzi. Muzire rimwe namwe twihuta. Nyuma famiye Elifaz, famiye y'abanunzi, reka twakire inkataza kurekera inshuti za Bertrand twice na senior Meg first class. Kambi subiremo, famiye y'abanunzi iba mwatambutse, famiye inkataza kurekera inshuti za Bertrand senior Meg first class. Muzire rimwe namwe, buri tsinda barikiriza ururabo rumwe mutambuka, tubashimira ko mwadutabaye kandi tubasaba ngo nimukomere. Yes. Muryango w'abanunzi, muryango nkataza kurekera inshuti za Bertrand senior Meg first class, ubwo mwaziye rimwe tube turekeye ubatsinda mubanze mutambuke senior Meg first class. Yego, nimukomere mwihangane, dushyiraho ururabo tumwunamira, hanyuma dusubira mu cyicaro. Imana ibahe umugisha cyane. Hanyuma y'aya matsinda, famiye Rugahura Alois, famiye John Bizimungu, abize Ecole Secondaire Bugarama na Group the Sisters, namwe mwazirimo. Famiye Rugahura Alois, muryango wa John Bizimungu, abize Ecole Secondaire Bugarama na Group the Sisters, namwe nimuze ringa bakiriza ururabo twihuta ningoga. Famiye Rugahura Alois, abize Ecole Secondaire Bugarama, famiye John Bizimungu na Group the Sisters, tubigire ningoga twihuta. Abo mpamagaye mujye muba hafi, mwegere abatanga indabo. Hanyuma abakontabure bakoranaga na Mama Fiet baturutse karere ka Rusizi, hanyuma n'itsinda rya NPD Kotrako mukorana na Dadi, nimuze ningoga.
Yes. Murakoze cyane itsinda ry'abakontabure baturutse Rusizi NPD Kotrako akorana na Dadi. Yes. Hanyuma RFA abakorana na Riet na famiye Viani namwe muze n'ingoga. Kwanari mpamagaye RFA abakorana na Riet famiye Viani muze n'ingoga. Hanyuma famiye Mazimpaka Jean me muri hafi na famiye Niragire Celestin n'abanyeshuri ba Educateur muryango wa Viani muryango wa Niragire Celestin famiye Mazimpaka Jean n'abanyeshuri ba Educateur. Yego. Murakoze cyane famiye Viani, famiye Mazimpaka Jean, abanyeshuri ba Educateur, tubabwira tuti nimukomere, nimukomere. Yego. Nimukomere, bashyikiriza ururabo. Yego, nimukomere, mukomere kandi Imana ibahe umugisha. Famiye Gahungu Antoine, itsinda urungano rwa Fiete ndetse na groupe Ebenezer. Muryango wa Gahungu Antoine, urungano rwa Fiete, itsinda Ebenezer, muze n'ingoga namwe. Muryango wa Gahungu Antoine, urungano rwa Fiete, groupe Ebenezer. Murakoze cyane famiye Gahunga Antoine, famiye Gahunga Antoine, urungano rwa Fiet, groupe Ebenezer, famiye Biseruka Mark, famiye Biseruka Mark, famiye Kariopi na famiye Rugenera. Tuze n'ingoga, muryango wa Biseruka Mark, muryango wa Kariopi, muryango wa Rugenera, mutambuke n'ingoga. Murakoze cyane. Nyuma y'ayo matsinda niba yose baje Ayrige duhozanye ya Bugarama, famiye Kazenga, famiye Mbanzabigwi, famiye Rudacogora na famiye Gashuki. Muze n'ingoga. Ayrige duhozanye ya Bugarama, mukomere. Famiye Kazenga, famiye Mbanzabigwi, famiye Rudacogora na famiye Gashuki, namwe muzire rimwe n'ingoga. Aje duhozanye Bugarama, famiye Kazenga, famiye Mbanzabigwi, famiye Rudacogora, famiye Gashugi. Famiye Kazenga, muryango wa Mbanzabigwi, muryango wa Rudacogora, muryango wa Gashugi, ibanga ry'amahoro, ibanga ry'amahoro, groupe scolaire Sainte Bernadette, mama Verena na mama Fabienne na ibuka nzahaha. Ibanga ry'amahoro,
Groupe Scolaire Sainte Bernadette, Sœur Vérène na Sœur Fabienne, n'itsinda rya ibuka nzahaha. Muzehe rimwe n'ingoga. Ibanga rya mahoro, Groupe Scolaire Sainte Bernadette, Sœur Vérène na Sœur Fabienne, mutwemerere muzehe rimwe mu namwe icyo kimenyetso cy'urukundo n'ubushuti mwari mufitiye Mama Fiet mu bihamishe iki Murakoze cyane ivuka nzahaha Sœur Vérène na Sœur Fabienne Groupe Scolaire Sainte Bernadette nibanga rya mahoro mu bisoza musubira kwicara Imana ibahe umugisha buri inshuti nziza hanyuma famille fidèle brother and sisters muryango wa fidèle itsinda brother and sisters école secondaire Bugarama famille habo umugisha ngize ndi famille fidèle brother and sisters famille habo umugisha hanyuma famille nzamwita atanas mudugudu family na famille ndagije famille nzamwita Tanaz mudugudu famille na famille ndagije muze ningoga famille nzamwita Tanaz mudugudu famille famille ndagije itsinda rya miniko itsinda ryaturutse muri miniko itsinda rya miniko bakoranye na mukuru wacu Jeje wahakoraga itsinda rya miniko muze ningoga hanyuma abiganye na dadi muri clinical psychology Adelphine Peace abana ba Maria na famiye inyundo abiganye na dadi muri clinical psychology Adelphine Peace abana ba Maria na famiye inyundo muzire rimwe hanyuma muryango wa Rwabugereka muryango wa Emmanuel waturutse mu Bugarama n'umuryango wa Anacleti famiye Rwabugereka famiye Emmanuel n'umuryango wa Anacleti abakorana na Patrick inshuti za Yesu ihuriro mibirizi mushaka tsinda ihuriro mibirizi mushaka bari hafi muze nange bakiriza ururabo abakorana na Patrick inshuti za Yesu famiye Anacleti ihuriro mibirizi mushaka ihuriro mibirizi mushaka babashyikiriza ururabo
Yego ihuriro mibirizi mushaka mukomere famiye ndagije imana inshuti za dadi abadahinyuka biganye na papa fiete famiye umoja Rwabugereka Benoit muryango wa Alfredi bigira imfura Jean Claude ndayishimiye nuwambaje wambaje imana tite mubashyiriza ururabo nabo ngira ngo amatsinda bari bampaye yari yanditse yarayo muryango wa Rwabugereka Benoit muryango wa Alfredi muryango wa Bugira imfura muryango wa Jean Claude ndayishimiye muryango wa Ugira imfura muryango wa Jean Claude ndayishimiye no muryango wa Tite uwambaje mana murakoze cyane muraza kunyemerera rero mbere yuko dusubiza padiri umwanya kugira ngo tugane ku musozo duhamagara umukuru w'umuryango Pai Manuel wegere hinaha Papa Emmanuel yegere hafa ha adufashe gushimira abantu no kutwibutsa aho tujya gukarabira hano haruguru ubwo abifuza kuza kugira ikindi batubwira turabahera umwanya haruguru ngiye kwirirwa nagiraga ngo nongere mbashimire mwese mwaje kudufata mu mugongo mwe mwese mwadufashije mu ndwara mu kurwaza umubyeyi wacu umuvandimwe wacu inshuti yacu mwe mwese twari kumwe mu kiriyo mu minsi itatu ishize nagira ngo rero mbashimire ikiri bukurikireho nuko tugiye mu muhango wo gukaraba nahanga haruguru turaza kureba imodoka zijya ubwo ijambo riri busoze turayivugira hariya murakoze arakoze cyane umukuru w'umuryango wacu reka rero twongere twemerere padiri kugira ngo adusoreze n'isengesho gahunda zindi turazikomereza haruguru hakurukarabiro mwe mwese abadutabaye imana ibaduhera umugisha dusabe mugiye padiri kwegera hino n'ubundi abo mu muryango mwegere hafi aha abo mu muryango hafi mwegere hafi aha narigize ntawo mu muryango mwegere hafi hano dusoreze hamwe tugiye gusenga muri aka kanya ariko nejo bundi n'ikindi gihe cyose uko tubishoboye saye dusenga imana dushimira imana ko yamuduhaye dushimira imana kandi ko yatubaniye neza asize urugero rwiza dushimira imana kandi ko yamwisubije kandi nawe ubwe turamusaba ngo adusabire twebwe tukiri mu rugendo hano kuri iyi si kwiyambaze umubyeyi Bikira Mariya tugira duti ndakuramutsa Mariya huje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na
Yesu mwana wabyara singizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, uraje dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndakuramutsa Maria, ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore kurusa umugisha, mwana wabyara singizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, uraje dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Bikira Maria nyir'impuhwe, ukeko nta wigeze kumva, kwasubije inyuma waje guhungira, agutakambira mu murengero musabire, icyo gituma mwizera. Ndahugana nkuganyira, umagara rero ko ndi umunyabyaha, umubyeyi w'umukiza, ntibirengagize ibyo mubwira, ibyo ngo byiteho. Amen. Dusingize Imana, yaduhaye byiza. Iduhoye ngo bwite roho yanjye irasingiza nyagasani, umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yitegereje ubukene bw'umuja we. Dore kuva ubu ngubu amasekuruza yose azanye tumuhire, kuko nyiri ububasha yanjye ibintu by'agatangaza. Izina rye ni ritagatifu, kandi abamutinya bagirire impuhwe. Uko amasekuruza agenda simbura n'amasekuruza, yerekanye imbaraga ze muri mu maboko, yatatanyije abikuza mu bitekerezo by'umutima wawe. Yatunanuye abategetsi bakomeye bava ku ntebe zabo, masakuza bakene, abashonji yabagwirije byiza, maze abakira basezerera amarama asa. Itaba Israheli umugaragu we, kuko yibutse impuhwe. Yari yarabibwiye abakurambere bacu, agirira Aburahamu n'urubyaro rw'iteka. Ubawe Data na Mwana Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka buba ubu n'iteka ryose. Amen. Dusingize Imana, yaduhaye byiza. Iduhoye ngo bwite. Nyagasani Yezu nabane namwe. Ushobora byose naduha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Tujyane amahoro ya Kristo. Ndaza kubasaba, munkundire mutuzeho gato. Ndaza kubasaba munkundire dutuzeho gato. Aha naho tugiye kwamara umwanya utari muremure, ariko turifuza kugukoresha neza.
aho twifuza kugira abantu nka babiri cyangwa batatu twaho umwanya bakagira icyo batubwira umuvandimwe wacu. Rero ngiye guhera ku mubyeyi anawamurwaje cyane wamubaye hafi, Mama Fifi, umwe mu bamubayeho kwa muganga. Ngiye kumusaba atambuke, hanyuma niharamuka hari n'undi muntu wumva atava atagize icyo atubwira ku mubyeyi wacu, ndi hano ku bwanyu, mpamagare. Umwanya utari muremure twawukoresha neza. Muze kunyemerera rero tuba dukumburanye, ariko dutuzeho gato. Nongere mbasabe tuba dukumburanye, ariko mwongere mudusa dufashe dutuzeho gato. Umubyeyi wamubaye hafi yongere aduherekeze adufashe tugerane mu burwayi bwe. Murakoze kubinyemerera, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Kristo Yesu akubwe bavandimwe, tukomeje gushimira Imana ku muvandimwe wacu Imana yari yaraduhaye, akaba uyu munsi Imana yamuhamagaye kandi nawe akayisanganira yikunze Pefaniya watuvuyemo. Icyo nshaka kuvuga, Pefaniya ageze kwa muganga nagiriwe ubuntu, abandi bakomeje bavugaho n'urukundo rwe n'ubwiyoroshye n'ubutwari no kwihangana. Ariko siko byagenze, kuko umugambi w'Imana wo ni muremure. Yavuye muri koma hashize nk'ibyumweru bibiri cya gatatu cyenda nko kurangira nacyo. Dushimira Imana, turanezerwa. Wamusanga haryamye ukamwitegereza, naramubajije nti se wamenye, arikiriza mbona araturitse ararise. Ariko ndavuga nti marangamutima yiwe y'urukundo nicyo cya mbere yakundaga gusanganiza abavandimwe. Nuko rero tugumya twizera ko ugiye kugenda neza, ariko afite ububabare urenze, ariko akagerageza kukwereka umucyo, kwihangana. Igihe kigeze rero tubona yuko ubuzima bwiwe ari kugendana n'irikwe. Hanyuma rero abaganga bagumya batubwira ati bizaza, muganga ntabwo yaguca intege. None tukavuga ngo bimeze nabi, ejo abaganga ati ni byiza. Ariko byaje kurangira, umuvandimwe wacu Imana imuhamagaye. Nuko mwebwe abavandimwe, umuryango, inshuti, turabashimiye cyane kubwo kuza kwifatikanya natwe, kandi buri wese yita ku iherezo ari rye, ari wowe, arabanje, natwe tuzakurikira. Ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Reka umwanya w'ubuhamya tuze kusoreza aha. Turacyakomeje n'ikiriyo mu rugo, haba hano hafi yo ku Muhima uzamutse. Turakomeza twakira ubuhamya, dukomeza tumuvuga ibyiza. Reka rero kugira ngo tugane ku musozo, dusabe mukuru w'umuryango n'ubundi mushyikirize indangururamajwi atuganishe ku musozo w'igikorwa cy'uyu munsi. Murakoze cyane. Arakoze umusanyizi w'amajambo. Nagira ngo ahangaha tugeze nongere subiremo mbashije ukuntu mwadufashe mu mugongo kandi muri benshi, bigaragaza ibyo nyakwigendera bamuvuzeho ukuntu yabanaga abantu b'ingeri zose kandi neza. Mboneho umwanya wo kugira ngo igihe cyose muzadukenera
haba mu byiza cyangwa se mu byago turi kumwe twe nk'umuryango aho yashatse naho yavuye mumenye kuko turi kumwe natwe tuzafatanya namwe mu bintu byose bizaba mukeneye ko abantu bafasha icya kabiri nu tuzi twese ko mu rwego muhango wa Kinyarwanda umwana washyingiye umubyeyi hari icyo bamugenera umwana rero washyingiye umubyeyi kumuryango tumugeneye inka ubona umuco usanzwe wa Kinyarwanda icya gatatu nabibutsa ni kubyerekeye ikiriri ahangaha kwa Patrick muri Kiyovu cyari gisanzwe kiba kuko ikiriyo kizimukira murakoze cyane turabashimiye mwe mwese abadutabaye hanyuma ubwo twari kwirimbi hari umuntu wahaye umubyeyi umwe lifti asigamo kontake y'imodoka kandi aramukeneye kabisubiremo hari umuntu wahaye undi lifti muri iyo modoka ye asigamo kontake atwemereye yamwibagiwe atwemereye kubwira kugira ngo amufashe nawe abashe gukura imodoka hari umusaza ukuze yafashije gusohora imodoka muri parikingi kontake ye musaza ukuze urabuze ukava muri parikingi aramutse ari hafi rwose yadufasha ko hari umuntu ibagiremo kontake mu modoka ye abadutabaye mwese rero Imana ibahe umugisha nkuko umubyeyi yabivuze ejo n'ejo bundi natwe aho muzadukenera turahari ku bwanyu reka rero mu gusoza nze gusaba nubundi umubyeyi wacu Pasteur Tabaro kugira ngo adusumbye ijwi ashimire Imana ko yabanye natwe bagiye bategura wabihaye umugisha kuko umwana w'umuntu arategura ariko iyo utabirimo ntabwo bitungana neza tugushimiye ingendo zakozwe hirya no hino abantu baza gutabara nta gikuba cyacitse kandi tukuragije n'ibiri imbere byose abagiye gusubira aho baturutse hari abantu bajya kure cyane cyane za Rusizi n'ahandi hirya abo bose tubasabiye umugisha kugira ngo amayira akinguke neza imodoka bazagendamo zizabageze amahoro tuzumve ko nta gikuba kindi cyacitse mu muryango ubuntu bwawe n'amahoro yawe ni ukuri bibane natwe kandi urukundo rwawe ruhorane natwe twese mu izina ryawe mwami Kristo Yesu amen muri Imana agendane namwe murakoze cyane nongere nsabe umuntu bafashije gukora imodoka